Uyu munsi nafashe urugero rw'umwana w'imyaka 9 wo mu gihugu cya Amerika mfata n'umwana wo mu gihugu cya Mali. Mbona ntago bahuje uburebure, umubyibuho ndetse uwo muri Amerika yarakuze cyane kumurusha. Nyamara abanganyaga imyaka. Reka nongere ngushimire cyane wowe wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe ugakora no kunzogera tubana umunsi ku wundi. Wifuza kwamamaza cyangwa se kubana natwe mu biganiro tubagezaho ubutumwa bugufi kuri nimero yacu ya WhatsApp 0722 94 93 90 cyangwa se ukaduhamagara kuri nimero yacu 0789916355. Niba utarakanda ku ijambo ryanditseho subscribe ngukore no kunzogera, nakubutsaga yuko ubwo ari bwo buryo bwonyine ushobora gutuma udukurikirana ku munsi cyangwa ukabana natwe umunsi ku wundi ukurikirana inkuru zacu tukugezaho. Twibutsaga yuko muri iyi minsi turi gukora ku buzima. Uyu munsi nafashe urugero rw'umwana w'imyaka 9 wo mu gihugu cya Amerika mfata n'umwana wo mu gihugu cya Mali. Mbona ntago bahuje uburebure, umubyibuho ndetse uwo muri Amerika yarakuze cyane kumurusha. Nyamara abanganyaga imyaka. Wakwibaza ngo ni iki cyabiteye kugira ngo umwe akure arusumba undi, akibuhe kurusha undi kandi banganya imyaka? Nasomye kimwe mu bitangazamakuru gikorera mu Rwanda, mbasha kubona imwe mu mpamvu zabiteye. Impamvu imwe muri zo ni ibiryo bagiye barya bitandukanye. Ese wari uzi ko ibyo kurya bituma usaza vuba? Tuguhaye ikaze muri iki kiganiro. Amafunguro ashobora gutuma usaza vuba, ukaba wagaragara nk'ushaje nyamara imyaka yo ikiri mike. Mu gihe urya cyane ibiryo byongera ububyimbirwe mu mubiri kenshi, bishobora kwangiza imikorere myiza y'umubiri. Uturemangingo tugenda tugabanuka, ubushobozi bwo kwiyuburura, indwara zitandukanye, gusaza nk'uruhu ndetse n'imikanyari bikagenda bikwibasira. Bimwe muri ayo mafunguro ni ibiryo dukunda gukoresha cyane, abenshi baranabikunda cyane iyo bari mu mahoteli, mu maresitora ndetse n'ahandi hatandukanye mu birori. Ibyo bakunda kwiyakira kuko ari byo bakunda, nyamara ntibazi ko bari kwangiza ubuzima bwabo. Uyu mwanya muri bubashe kumva amwe mu mafunguro atanu ashobora gutuma umusaza vuba. Icya mbere ni ibyo kurya bikaranze cyane, kimwe nk'ibyokeje. Guteka ibiryo ukoresheje ubushyuhe bwinshi nk'ubukoresha mu gihe cyo kotsa cyangwa babikaranga mu mavuta byongera cyane ibitera kubyimirwa mu mubiri, bizwi nka age mu magambo arambuye ni advanced degrication and product. Ibi bintu bitandukanye ni byo bituma usaza vuba, bikongera ububyimirwe no kugabanuka k'uturemangingo. Iyo urugero rwa age ruri hejuru, ubushobozi bw'uturemangingo bwo kwiyoborura buragabanuka. Uko dupfa ntitubashe gusimburwa, amagufa atangira kuvunguka akibasirwa n'indwara ya osteoporosis, indwara zindi nka stroke n'izindi ziterwa n'imyaka zikakwibasira cyane. Nubwo izi age zibaho mu mubiri bisanzwe, uburyo ushobora kubyirinda ni ugutekera ku gipimo cy'ubushyuhe kiri hasi, kwirinda ibyo kurya bicishwa mu mavuta cyane ndetse n'ibyotswa ukabirya mu rugero. Icya kabiri gishobora gutuma usaza vuba ni ibiryo biryohera cyane, ibiryo birimo isukari nyinshi. Isukari nyinshi ishobora gutera kubaho ikiyitwa glycation. Glycation ibaho mu gihe ufashe isukari nyinshi iruta iyo umubiri wawe ukeneye. Isukari irengaho yivanga na proteine, nuko bigakora advanced glycation end products. Murayibuka iyo twababwiye nka age. Age yangiza bikomeye proteine yo ku ruhu izwi nka collagene, ituma ruhorana itoto ndetse ruhora rukeye. Icya gatatu mu byatuma umusaza vuba ni ibinyamasukari byahinduwe. Ibinyamasukari byakuwemo bimwe mu bigize nk'amafufu bikora nk'isukari yahinduwe mu mubiri. Iyo bitarimo izo fibers zirinda ko isukari nyinshi zinjira mu maraso, ibinyamasukari bijya kwangiza insuline ndetse bikaba byatera umusemburo wa insuline kwinangira cyangwa kunanirwa gukora neza uko bigenda biba byinshi. Urugero rw'ibinyamasukari bihindurwa harimo umuceri wera n'umugati. Ushobora guhitamo kurya ibinyamasukari bitahinduwe nk'imbuto, imboga n'utubuto twuzuye nk'umuceri w'ikigina ndetse n'ibindi. Icya kane ni inyama zatunganyijwe ukundi. Muri ubu bwoko bw'inyama zatunganyijwe ukundi harimo sausage yo tuzi nka sosiso, jambo na bako. Izi nyama ziba zongewemo ibinyabutabire bizirinda kwangirika bya sulfite n'ibindi. Ibi akenshi bitera ububyimirwe bw'uruhu ndetse bikongera cyane uruhu gusaza, kubera kandi ko biba birimo umunyu mwinshi bigaragara nk'ubyimbye.
inyama zahinduwe nazo ntago ari nziza cyane kenshi kuzirya. Icya gatanu ni ibiryo birimo umunyu mwinshi. Ibiryo birimo umunyu mwinshi tuvuga aha akenshi si wa wundi wo gutekesha, nubwo nawo ugomba kugabanya mu byo kurya. Akenshi umunyu w'inyongera uboneka mu biryo biza bifunze kuko hongerwamo umunyu kugira ngo bibashe kubikika neza. Ibi bishobora gutera umubiri kubika amazi menshi nuko kagaragara nk'ubyimbye. Ngibyo ibyo kurya by'ingenzi bishobora gutera gusaza imburagihe. Niba ukunda kubirya, ni ngombwa kubigabanya ukibanda ku mafunguro arinda gusaza ndetse atuma umubiri ukomeza gukora neza. Ntiwibagirwe gukora subscribe cyangwa ngo uyisharinge na bagenzi bawe, bityo bizatume muramba. Ari kumwe na Dieudonné.